reka ngo usuhuze kandi nkifureze nshya nihirwe aho uherereye hose imana ikugire neza cyane kandi gukubire gatanu ku kandi we bitameze neza niba imana kandi nabwo biri kugenda neza amakuru yacu reka tuyahere mu gace ka congo aho ibintu bimeze nabi cyane reka nkubwire yuko kandi e mu makumyabiri na gatatu yaje gusakirana na farde se neza yuko uyu mutwe ni umutwe wabaza arendo uwaje wigizemo aba farde aho ndetse kandi baje kurwanira mu gace ka rugi aho byemezwa neza yuko ari muri teretwari y'amashyasi mu ntara y'ikivu y'amajyaruguru Jemezwa niziuko ahagana saa kumi na ejo za manywa andese kandi byaje gusakirana abarakubitana apaka kugeza saa kumi na ez'umugoroba, aho ndetse kandi bivugwa nizi yuko ibi byaje kuba ejo aho ndetse abaturage banshi baje guhonga, andetse bivugwa yuko abaturage bange babona Wazalendo eri gukwira aho ndetse bivugwa niziuko emu makumi a na gatatu ya barashiya inyuma, mwanzo bundi bahata mabombe na masasu iraba, iraba, sorry. irabacabiranya amazu ubundi baca iyi shyamba ubwo ndetse kandi byemezwa neza yuko urusasu urwari rwinshi ni mu gihe byemezwa neza yuko umuhanda wasake na kirori rwe byemezwa neza yuko uyu muhanda yaje gufungwa na n'ubu ngubu ukaba ugifunzwe bikavugwa neza yuko uru rusaso rwabayeje ko itariki ya mbere y'ukwezi kwa karindwi bibiri na makumyabiri na gatatu ari nabwo ndetse kandi urugamba rwarimbanyije binavugwa n'izi yuko kandi abacancuro benshi bari bigabyemo mwizi wa zarendo bivugwa neza yuko baje gusubira inyuma abirukanka ari nabwo ndese kandi byemezwa n'izi yuko ingabo za uganda zikomeje kwitoza ziri mu gice cya bunagana aho ndese kandi binavugwa n'izi yuko imyitozo bayikomeje cyane aho ndese kandi biteguye ko umwanzu ari we wese waza basagarira bashobora gukuraho ndetse bashobora gukura, gukura mu nzira biremezwa neza yuko kandi mu makumyabiri na gatatu ikomeje kurasa ku ntego aho ndetse kandi binavugwa neza yuko uru rugamba rukomeye cyane aho ndetse kandi biri kwemezwa neza yuko ibi byose byaba bigiye guteza akaga gakomeye cyane mu burasirazuba ubwo ariko byemezwe neza yuko kandi emu makumyabiri na gatatu ikomeje kurasa ku ntego aho ndetse kandi bivugwa neza yuko surutani macenga ndetse kandi afite ubunararibonye byemezwa neza yuko aho bari barahungiye mu gace ka uganda bivugwa neza yuko baje gutozwa byimazeyo aho ndetse kandi bivugwa neza yuko surutani macenga akunze gutinywa mu gace ka kongo bikanemezwa neza yuko kandi abenshi muri bo bakomeje kugenda bahohoterwa byemezwa neza yuko kandi uyu depite mwangacucu yaje guhohoterwa cyane bikomeye cyane ndetse binavugwa neza yuko na n'ubungubu bagishakishwa ibizibiti byo kugenda bamushyiraho aho ndetse kandi bivugwa neza yuko uyu depite mwangacucu yaje kuburana urw'impagarike ahanubwo ndetse kandi yaje kubatsinda ariko biranga nyuma barongera abatohoza ibindi bizibiti bishobora kuba ngo byamufata aho baje kureka neza bagasanga akunda guhamagarana n'abantu bo mu gace k'u rwanda ibyo byose rero bikaba byaraje kwemeza byemezwe w'uko ngo iyo na emu makumyabiri na gatatu byemezwe neza yuko Depite deputemwankacucu yaje gukorera kongo imyaka myinshi cyane aho ndetse kandi bivugwa neza yuko ibirombe byose yari afite mu butaka bwa kongo byemezwa neza yuko kongo yabyishyubije ubungubu akaba ariyo iri kubikontorora bivugwa neza yuko Depite Mwangacucu ngo ari umututsi ari ngo ndetse kandi bivugwa neza yuko iyo akoresha akoreshamo abanyarwanda benshi ngakanga abakoresha abakongomani bikavugwa neza yuko rero ngo itegeko ryabo rero rikemeza neza yuko ngo yagiye akoresha ubwironde ngo ndetse kandi agakoresha abantu batari abakongomani ngo ndetse agakoresha n'abandi batanditse mu gitabo ngo byemezwe neza yuko yaje gukoresha abapolisi batanditse mu gitabo ari nabwo ndetse kandi ngo bahembwe agakayabo k'amafaranga menshi ari rero uyu Depite deputemwagacucu yagiye yisobanura avuga yuko gukoresha abashaka byara uburenganzira bwe ndetse kandi ko yagiye avangamo n'abandi b’abanyakongo ngo ndetse kandi bitari kuba impamvu y'uko ngo y'abakoresha abakoresha ahandi bakomeje bamuhate ibibazo byinshi cyane bamubaza ko ngo ese niyo mpamvu ituma yaragiye akoresha abanyarwanda cyane'' ejo gihe yaje kubabwira yuko aribo bari hafi yiwe cyane ndetse kandi anababwira yuko aribo bantu bari bazi neza ibyo ari gukora ibyo ari byo ni mu gihe kandi kongo yo yaje kugira uburakari bwinshi cyane inavuga yuko ngo ''ngo kuba ngo yaragiye gukoresha abanyarwanda ngo kandi bafite inzobere zibizi nazo mu burasirazuba bwa kongo ngo ni agasuzuguro gakomeye cyane'' bigenda bivugwa neza yuko rero uyu perezida uyu perezida Kisekedi akunda kuzira Mwanga mwangacucu bitewe n'uko ngo azi ubwenge bwinshi cyane ngo kandi akaba yarakuriye amafaranga menshi ndetse no mu migabane ya rwanda eya akaba yarafite imigabane ahantu hose akaba yarafite imigabane ariko bikavugwa neza yuko kuba emu makumyabiri na gatatu yaraje ku butaka bwa kongo ngo yaba yarashubije inyuma uyu Mwanga mwangacucu deputemwangacucu ngo kubera ko bavuze yuko ngo yaba aziranye na emu makumyabiri na gatatu ni mu gihe depite mwangacucu yatanze amakuru afatika yose ababwira yuko uyu mu makumyabiri na gatatu atayizi ndetse kandi we yisanze ku butaka bwa kongo ndetse kuko yahageze imbere na kera ndetse ko ayavukiye ku butaka bwa kongo ndetse yuko ngo ari umukongomani wuzuye ni mu gihe kandi byemezwa neza yuko uyu perezida wa yaje kuvuga yuko uyu depite mwangacucu ngo iyaba ari umunyarwanda ngo ndetse kandi ngo afite n'inyubako mu rwanda banatanga urugero rw'ahantu ziri ndetse banerekana n'agace yagiye aziguramo ibyo byose rero bikaba byaratumye rero perezida Kesekedi arakara cyane bitewe n'uko adahuza n'umuperezida w'igihugu cy'u rwanda byemezwa neza yuko rero ibi byose byagiye biteza kaga gakomeye cyane mu burasirazuba bwa kongo bigatuma M23 nayo kandi ngo bayikabaho ibitero byinshi cyane ngo bitewe n'uko bavuga ngo em makumyabi M23 ishobora kuzahura n'abashoramari benshi bo mu burasirazuba bwa kongo ngo ndetse kandi bakomoka mu rwanda bakayitera inkunga ngikabasha kuba yahirika ubuyobozi bwa kongo ni mu gihe kandi bikomeje kuvugwa niza yuko uwungubu fdrr ndetse na nyatura na CMC aba bose ngo bakomeje gukusanwa ndetse kandi ngo bahawe ibikoresho bikomeye cyane aho bagiye gukurikirana em makumyabiri ngo ku kibi n'icyiza byemezwe n'iza yuko em makumyabiri kandi dashobora kurambika intwaro hasi ahubwo ko yizarwana apaka ku munota wa nyuma cyangwa se ku paka umusirikare umwe ni mu gihe kandi sultani makenga ukomeje gukorana neza cyane ndetse n'abasirikare biwe aho byemezwe neza yuko yabaye mu gace ka uganda binavugwa neza yko rero kuba yarabaye mu gace ka uganda byemezwe neza yuko rero aha ngaha imyitozo yifite cyane kandi abafite cyane nta kabuza bikanavugwa neza yuko rero kuba ngubu m makumyabii na gatatu itari kuasa kuri de desen byemezwa neza yuko ari disipline y'abaturage aho ndetse abaturage bashobora guhunga bagahungira mu bindi bihugu ndetse bitari ngombwa aho ariko ibyo gbyo mmakumyabii na 23 ikirinda kuba yakora intambara mu baturage benshi ni mu gihe kandi bavuze ku byo kuba yim makumyabi na gatatu idafata umuji wa goma baje kwemeza n'izo yuko kuba idafata umuji wa Goma ari impamvu ebyiri ndetse kandi ari impamvu zo kuba abacuruzi mu mujyi wa goma bashobora kuba ibyo bacuruza cyangwa se abaturage babo bagasonza indi mpamvu ni impamvu yo gutuma abaturage bashobora gungira mu bihugu by'abaturanyi ndetse abenshi bakajya no mu bihugu batabishimiyemo ibyo byose biba byaje guteza akaga gakomeye cyane mu burasirazuba bwa kongo ari nabwo ndetse kandi binavugwa neza yuko ubu ngubu perezida kisekedi ndetse kandi arimo agenda abarwanya iwe bari kugenda bidegembya harimo ayifu na rudu runana ndetse n’indi mitwe igiye itandukanye nka efuperi ndetse n'indi mitwe yose igiye ikoze igiye itandukanye iyo mitwe yose rero ikaba yarihuje bivugwa neza yuko perezida kisekedi ayoboye imitwe isa gitandatu ndetse harimo ubwo n'ingabo ze bikavugwa neza yuko iyi mitwe yose rero ngo yaba igiye guhuriza kuri emu makumyabiri na gatatu byemezwa neza yuko urugamba mu bwa z'ububwakongo rugiye kuba rwaba rubisi cyane aho ndetse kandi biri kuvugwa neza yuko urugamba ngo batangiye gushyira mu bikorwa ni mu gihe byemezwe neza yuko kandi emu makumyabiri na gatatu ikomeje kugenda icungira hafi cyane aho ndetse kandi umutekano yawupanuye aho byemezwe neza yuko mu gace ka kirori rwe biravugwa neza yuko nta murwanyo wa emu makumyabiri na ga faridese ushobora kuhahingutsa agatwe ni mu gihe byemezwe neza yuko imbunda nini nto cyane ziri gusekemera cyane aho ndetse amasaso menshi ari kugenda ku muvuduko udasanzwe aho ndetse kandi ibintu biri kugenda bikomera cyane abaturage benshi bari guhungira mu mazu abandi bagahungira ku misozi itari kuberaho amasaso ni mu gihe kandi ingabo za nyatura na zo zikomeje kwataka abaturage benshi abanshi zibafata ku ngufu abandi zibahitana dore ko abagabo zibarasa izuba riva ibi byose rero bikaba biri guteza akaga gakomeye cyane mu burasirazuba bwa kongo ni mu gihe ibyo byose bikomeje guteza akaga gakomeye cyane aho ndetse kandi binavugwa neza yuko byanga byakunda mu makumyabiri na gatatu ikomeje kugenda ndetse iye ikomeje kugenda yataka ndetse ifata n'ibindi bice aho bivugwa neza yuko aba barwanya agace baturutsemo bashaka kwataka mu makumyabiri na gatatu byemezwa neza yuko emu makumyabiri na gatatu izajya igenda ikagafata ndetse kandi nta kuwusubira inyuma biravugwa neza yuko rero m makumyabiri na ikomeje gukora iyo bw'abaga aho ndetse kandi binavugwa neza yuko ikomeje gutabara abaturage bakomeje gutwikirwa inzu zabo bikanavugwa neza yuko rero ibi byose byabigiye guteza akagaga gakomeye cyane mu burasirazuba abwa kongo ni mu gihe rero ibi byose rero bikomeje kuba bibi cyane aho ndetse kandi binavugwa neza yuko ubuperezida kisekedi akomeje kugenda atekereza kuri goma aho ndetse kandi bikomeje kuvugwa neza yuko ubu ngubu imyitozo ikomeje cyane aho m makumyabii na gatatu iri gutozereza abarwanyi bayo muri sabyinyo bikavugwa neza yuko rero ibi byose rero byaba biri kugenda biba byiza cyane ngo kuri m makumyabii na gatatu ndetse yuko kandi bakomeje no kwitoza uburyo indege bazajya bazikwepera muri iyo misozi biravugwa neza ibikorero ubungubu urugamba rw'abarukaze cyane aho ndetse kandi mu makumyabiri na gatatu ikomeje kuvuga yuko byanga byakunda igomba kureba impamvu faride se itari gushyira ibikorwa mu bikorwa aho ndetse kandi bivugwa neza yuko uyu perezida kisekedi imyanzuro ya rwanda na kenya yaramunaniye ariko ngo iyo bakubiswe inshuro bagaruka bavuga yuko ngo ye mu makumyabiri na gatatu ngo yanze kubahiriza imyanzuro ya rwanda na kenya kwemezwa neza yuko rero uyu perezida wa kisikedi yaba ashaka kwiyenza cyane aho ndetse kandi ashaka kwiyenza ku rwanda byemezwa neza yuko uyu perezida wa kisikedi yagiye ashishikariza urubyiruko rwiwe ngo kuba kandi rwakwataka igihugu cy'u rwanda ibyo byose rero bikavugwa neza yuko rero uyu perezida wa kisikedi yaba afite ibibazo bikomeye ni mu gihe kandi bivugwa neza ibiko rero mu burasirazuba bwa kongo byemezwa neza yuko umutekano ari muke cyane aho usanga ibisambo bitwara umuntu bimushimuse bikamushimutsa izuba riva ndetse n'abasirikare baho bareba ibyo byose rero bigateza kaga gakomeye cyane aho ndetse usanga umuntu bari kumwaka amafaranga runaka wo kugira ngo bari kure uwo bajyanye ni mu gihe bivugwa neza yuko kandi mu makumyabiri na gatatu mu mashyamba ya masisi byemezwa neza yuko aya mashyamba ikomeje kuyajagajaga cyane aho ndetse kandi bivugwa neza yuko faridese ngo yaba iri hafi gutegura ibitero kabuhariwe byo kugaba kuri makumyabiri na gatatu binavugwa neza yuko rero mu makumyabiri na gatatu ari intara mu bijyanye n'imirwanire ndetse kandi ko idashobora gukurikira ndetse farde zidashobora gukurikirana na gato na ba ahuditse kandi ibi byose byemezwa neza yuko ubu ngubu abacancuro basaga ibihumbi bitatu bari ku burasirazuba bwa kongo bivugwa neza yuko aba bose baba bagiye gusubira iwabo bitewe n'uko kandi urugamba rwo ku butaka bwa kongo rukomeje kugenda ari rubashobera ni mu gihe byemezwe neza yuko kandi perezida kisekedi aba bacancuro yabazanye mu rwego rw'uko ingabo zo kwa sadeke bari bazimwimye. aho ndetse baje kuzimwima amaze ubundi yagenda arangura abacancuro benshi koko benshi cyane bikavugwa neza yuko rero yaba agiye kubamena kuri emu makumyabiri na gatatu maze ubundi ngo bajye bagarura amahoro mu burasirazuba bwe kongo ni mu gihe ibyo byose rero bikomeje guteza akaga gakomeye cyane mu burasirazuba bwa kongo aho ndetse kandi ibintu bikomeje kugenda biba bibi cyane biri kwemezwa neza ibikorera ubuso urujyane macye akomeje kureba kure aho ndetse kandi agomba gukubita umwanzi akamukubitira ahareba inzega ibyo byose rero bikaba biri kugenda biba bibi cyane kurushaho aho ndetse kandi bikomeje kugenda biba bibi cyane byemezwe niza yuko rero uyu pereza kisekedi abakire bose bari ku butaka bwa kongo byemezwe neza yuko abenshi muribo bagiye bakorerwa isuzumwa aho yagiye abacekinga aribikunawohamagara mu rwanda bikavugwa neza yuko rero uyu pereza kisekedi yatangiye guhinduka nabi cyane aho ndetse kandi abaturage benshi bamwe na bamwe ari kugenda bahitana uko bukiye n'uko bwije buri kwemezwa neza yuko rero igihugu cya congo gikeneye undi muyobozi mushyashya ndetse kandi gikeneye umuyobozi ufite amaraso mashya wa perezida kiseke di icyaramunaniye ndetse kandi ntayandi mahitamo afite yo kuba yakora hagati ahangaha nakubwira ko ari urugamba rukomeye cyane mu rwego rwo hejuru aho ibintu bikomeje kugenda bihindura isura aho ndetse kandi ibintu bikomeje kugenda biba bibi cyane kurushaho ni mu gihe kandi byemezwa neza yuko uyu perezida kiziki akomeje kureba kure akomeje kuvuga yuko byanga byakunda rero ngo e mu makumyabiri na gatatu mu gihe kandi ngo itavuye mu bice yafashe ngo byanga byakunda agomba gutegura undi mupangu ukomeye cyane ngo ndetse kandi wo gusubiza inyuma e mu makumyabiri na gatatu abayobozi ba hafi ya perezida kisekedi bakomeje kuvuga yuko m makumyabiri na gatatu igombye yakagombye kumvikana nayo ndetse kandi bagakorana ibiganiro nta kibazo bafitanye ndetse kandi jend, bikagenda neza cyane ubundi bakagira aho bashyira m makumyabiri na gatatu mu gihe kandi makumyabiri na gatatu bivugwa neza yuko mu gihe kandi hakiri abaturage bagenda barengana mu burasirazuba bwa kongo byemezwa neza yuko itazajya mu gisirikare cya faridezi ahubwo yuko yo izashinga ingoma yayo ndetse kandi bikanavugwa neza yuko izaba yigenga aho izabivugira abavuga ururimi rw'ikinyarwanda binavugwa we neza yuko masisi yose ndetse kandi n'agace ka jumba ndetse na teretwari ya nyiragongo ndetse no mu duce dutandukanye nka ndetse na mushaki ndetse n'utundi duce tujye dutandukanye bivugwa neze ko tuduce duce twabuze dutuwe n'abavuga ikinyarwanda ndetse kandi bikanavugwa nizi yuko abenshi bagiye guhunga abahungiye ikure ni mu gihe byemezwe neza yuko kandi utu duce bivugwa neza yuko kuba twarahoze dutuwe ndetse ngo twabuze dutuwe n'abambi ndetse n'abandi bagiye bakomeye cyane ariko bikanavugwa neza yuko abo bose rero abenshi muri bo bagiye bahunga bitewe n'uko mu mbuto zisesse ko utu duce atatwumvaga neza bikavugwa neza yuko yatuziraga kubi cyane bitewe n'uko kandi ngo ari two bari biganjemo abenshi ngo bahoze batunze inka nyinshi ndetse biza gutuma abenshi ndetse muri bo bagenda bicwa n'iyi mitwe itandukanye babazeza gutunga kandi ko ari ibyo bintu byabo bakundaga kwikorera ndetse kandi bakagira gumugisha bagatunga byinshi cyane kurushaho abo na mu bwoko bw'abatutsi bahoze batuye mwako gace ka jumba ndetse na masisi na za kirorirwe na za karuba bikavugwa niza yuko rero ibyo byose bagenda babaziza uko bimereye ndetse kandi babaziza gutunga babaziza gutunga inka nyinshi babaziza gutunga buri kimwe cyose hagatanga ntakubwira ko ari urugamba rukomeye cyane aho ndetse ibintu byagiye bikomera cyane bikanavugwa neza yuko ibi byose byagiye biba ari uko abaperezida bagiye bashyiramo amacaku biri mu baturage aho ndetse kandi bivugwa neza yuko ibi byose byagiye bituruka amabukoroni bikanemezwa neza yuko kandi ibyo byose byagiye bisigwa n'abazungu bagiye bakoroniza congo aho baje kuvangura bakavuga ngo abatunzi abatwa ndetse n’abahutu ibyo byose rero bikavugwa neza ko ari ubwoko butatu bwaje gutorwa ariko bikavugwa neza yuko abo bose harimo bagendaga ngo basumbanwa abahoze abo bita abatunzi ni bitwa ngo abatunzi abawutu nabo basanzwe bahingaga cyane abo bandi rero bikavugwa neza yuko rero abo bose rero bikavugwa neza yuko abazungu bazanye icyitwa ivangura ari nabwo ndetse kandi kongo igifite ibyo bintu by'ivangura kandi byaracitse ni mu gihe bivugwa neza yuko kongo rero uwo bita uwo bita tabombeki perezida w'afurika wabaye wa Afurika y’Epfo yaje kwemeza neza yuko kongo bashobora guca ibyitwa amacakubiri cyangwa se ibyo by'amoko bakabikuraho bakemeza itegeko ryemeza neza yuko kongo ari ngombwa igomba gusigara ari kongo ubwayo binavugwa neza yuko byo byose rero bikomeje guteza akaga gakomeye cyane mu burasirazuba bwa kongo bikemezwa neza yuko kandi abateza umutekano muke cyane ari fdr zasize zihekuye abanyarwanda bikemezwa neza yuko rero ubwo zagiye zihekuye u rwanda bikanavugwa neza yuko zishaora guhekura n'abakongomani ibyo byose rero bikaba bitee bikomeje guteza akaga gakomeye cyane mu burasirazuba bwa kongo binavugwa neza yuko rero ibi byose byaba bigiye guteza akaga gakomeye cyane aho ndetse kandi bivugwa neza yuko ngo i ngo ifite umugambi ukomeye cyane wo kuba ishaka gutera igihugu cy'u rwanda ni mu cy'u rwanda kandi ruryamiye amajanza aho rwabwiye yuko umuntu wese ushaka kuzigereza igihugu cy'u rwanda azaza ibazamu karibu ndetse kandi ko adashobora kuzasubirayo amahoro agatangaro nakubwire ko ari urugamba rukomeye cyane aho perezida Kisekedi akomeje kwibeshya atunga urutoki ku rwanda byemezwa neza yuko agatoki ushobora kugatungaho bitagenewe ndetse kandi ugashiduka agasigayeyo bivugwa neza ibikorero mu makumyabiri na gatatu rero ubungubu bihanganyemo na faride se aho ndetse faride ikomeje kuvuga ko atari iri kurwana ariko hari kurwana wazalendu ariko bikavugwa neza yuko abakomeje kugenda barazwa benshi muri bo bari gusanga bambaye impuzankano ya faride ndetse kandi bafite n'amakarita abemerera kuba ari abasirikare ba faride biremezwa neza yuko rero urugamba rwaba rukugenda ruba rubisi cyane ahonditse kandi binavugwa neza yuko urugamba rwaba rukomeye cyane ahonditse ibi ngubu byemezwa neza yuko byanga byakunda urugamba rwaba rugiye kuba rubisi bikaba bivugwa neza yuko rero ubu ngubu mu makumyabiri na gatatu yarwambariye ahonditse yaryamiye amajanja bikemezwa neza yuko rero surutani macenga ku rugamba ariyo cyane amaze iminsi atojeje ingabo ze neza bikaba biri kwemezwa neza yuko rero nta kabuza nta gusubira nyuma hagatanga ntakubwira ko rero ari ibindi bindi bigiye kubera mu burasirazuba bwa kongo aho ndetse kandi perezida kisekedi ashaka kwiyongoza igihugu cy'u rwanda ariko ibyo bikavugwa n'izi yuko ndetse 'imitonomo y'intare ndetse komoka bikemezwe n'izi yuko rero ibyo byose rero perezida kisekedi adashobora kubikora nagato ni mu gihe kandi benshi bajya bamubwira yuko ngo niba ashobora gutera igihugu cy'u rwanda na hikize mu makumyabiri na gatatu maze ngo bose barebereho babone yuko kongo koko ifite imbaraga ni mu gihe kandi mu makumyabiri na gatatu ikomeje kubatimbagura ibasaka n'ibikoresho inabibaka kandi ibibakira ku gihe aho ibyo byose bikomeje kugenda biba bibi cyane ndetse kandi bikanavugwa neza yuko e mu makumyabiri na gatatu ari iya mbere ndetse kandi iyi yatsindiye umwanya wo kurwana muri afurika aho ndetse kandi byemezwa neza yuko iyi yataka neza kandi ikarwana na disipurine ni mu gihe kandi bavuga bivugwa neza yuko koko ari intarezasarambwe nk'uko kandi byemezwa neza yuko icyo kivugo cyabo kandi gikomeye cyane ndetse kandi ngo cyahawe umugisha reka mubwire yuko kandi mu makumyabiri na gatatu ku munsi w'ejo yaje gusakirana na deser ndetse kandi ikubitana na efudereri aho ngaho byatangiye saasaba byemezwa neza yuko amasaso yageze saa kumi n'ebyiri z'umugoroba amasaso agiturika cyane aho byemezwa neza yuko no mu gitondo cy'iyo munsi biri kuvugwa neza yuko amasaso yaramukiye ku muryango ahagana ku baturage batuye mu gace ka kirori gwe dore ko byemezwe neza yuko ari mu gace ka koroge ahangaha ni mu gace ka koroge niho imigwano irimbanya aho ndetse kandi amasaje ari gucicikana amabomba ari guca hejuru y'abantuaho ndetse kandi ibintu bikomeje kugenda abidogera abidogerabiri kwemezwa neza yuko kandi perezida kiseke di umugambi ari wa wundiaho ndetse kandi akomeje kuvuga yuko agomba gukubita ayo ma makumyabiri na gatatu ngo ikava mu bice byose iyakabye Biri kwemezwa neza yuko ejo hagabwa ibitero byinshi ndetse kandi bigabwa kuri emu makumyabiri na gatatu bya buri kanya ariko emu makumyabiri na gatatu ikihagararaho aho ndetse kandi ikiseke udafite umugambi wo kuko bitangwa emu makumyabiri na gatatu bakayivana mu bice yiyakabye ni mu gihe kandi mu makumyabiri na gatatu yababwiye yuko nibagumya kwirasaho cyane kandi igomba gukora ibikomeye cyane ndetse kandi igomba kubaritagura yitagura nta kabuza agatangaro biravugwa neza ibikorero mu gitondo cy'uyu munsi mu gitondo cy'uyu munsi aho ndetse kandi byemezwa neza yuko uyu munsi ari ku itariki ebyiri z'ukwezi kuba karindwi mu mwaka wa bibiri na makumyabiri na gatatu ni mu gihe byemezwe neza rero urugamba rwakomeye cyane ahangaha mu burasirazuba bwa kongo aho ibintu byakaze biri kwemezwe neza ibikorero b'intambara ikomeye cyane harimo efudereri wa zarendo ndetse n'indi mitwe igiye itandukanye iyo yose rero ikaba iri ku verinndi imwe kuri emu makumyabiri na gatatu biri kuvugwa neza ibikorero emu makumyabiri na gatatu kabone n'iyo bakora imyitozo imeze gute badashobora kumenya amayiri ya emu makumyabiri na gatatu ndetse kandi iba iri gukoresha urwo rugamba ni mu gihe kandi bikomeje kuvugwa neza yuko abasirikare ba farides baravugwa neza yuko ngo bavuye kwitoza muri amerika bamwe abandi ngo bavuye kwitoza mu bindi bihugu bikomeye aho undi si kandi kizekedi yashoboyemo agafaranga kenshi ndetse bikavugwa neza yuko ubu ngubu ngo nta yindi gahunda ngo niyo gukubitayo mu 2023 ndetse nta wundi musada batse hanze mu bindi bihugu biri kwemezwa neza yuko ingabo za iyo zagiye ku ruhande aho ndetse kandi zidashobora gukiza iyi mirwano aho ndetse kandi biri kuvugwa neza yuko izi ngabo zaba zigiye kwerekera zikavanwa mu burasirazuba bwa kongo ni mu gihe zasinye ku mategeko ya rwanda na kenya yuko zitigeze zisinyira yuko ngo zagiye guhagarika imirwano cyangwa se kurwanya imitwe ibarizwa muri bose bwa kongo zasinye yuko ngo zagiye kuba zakiza abashyamiranye ngo ariko nta kubarasaho. ni mu gihe rero william uruto yaje kugira ati uko byagenda kose ingabo za iyo izakoze ikintu kinini ati muribuka yuko mu birometero birindwi mu gace ka goma ati nibyo byari bisigaye kugira ngo goma ifatwe atari kwa ngaho ingabo za iyo se zarahabaye ati kandi niba zitahaba goma iba yarafashwe aho rero ibyo byose rero bikavugwa neza yuko rero urugamba rw'abarukazi mu burasirazuba abwiye aho ahondetse kandi ibintu biramutse bigenda nabi biri kwemezwa neza rero uru rugamba rukomeye cyane aho ndetse kandi fdr na nyatura na cms na aprc ndetse n'indi mitwe igiye itandukanye abo bose rero bari kugaba ibitero kuri m makumyabiri na gatatu ngo barebe ko yatakaza uduce yatwaye ariko ibyo ngibyo rero m makumyabiri na gatatu ikaba yababereye i bamba ndetse kandi yabayaretse ko ihagaze bwoma biri kwemezwa neza yuko kiseke afite umugamba ukomeye cyane aho ndetse kandi aba wa zarendo cyangwa se aba ba efuderera benshi ari kubacisha mu gikari ari kubacisha mu cyaro cy'abaturage bakajya kwica abo mu bwoko bw'abatutsi abandi bakataka ku rugamba bikavugwa neza yuko rero bari guca abiranya emu makumyabiri na gatatu kugira ngo barebe ko yasubira inyuma ariko ibyo ngibyo ntibivamo aho ndetse kandi emu makumyabiri na gatatu iri kubarasa nta kabuza ndetse kandi bikavugwa neza yuko ku munsi w'ejo hapfuyemo abarengwa aho bivugwa neza yuko bari batatse emu makumyabiri na gatatu ni mu gihe urugamba rukomeye cyane rero aho ndetse kandi biri kuvugwa neza yuko uyu perezida kizakadi ngo afite umugambi wo gutsindaho emu makumyabiri na gatatu ngo akarasa no ku gihugu cy'u rwanda ni mu gihe ibyo byose rero bikomeje guteza akaga gakomeye cyane mu rurasirazuba bwa kongo aho ndetse ibintu bikomeje kugenda bisubira irudobi bikwemezwa neza ibikorero abakomando ku munsi w'ejo biriba bitoze birere aho ndetse bari kujya bava mu ndege bakamanuka butojo ndetse kandi bikanavugwa neza yuko ibyo byose ngo babyitoje ndetse nta kabuza bikemezwa neza ibikorero abaturage ejo bose ngo bari bashungereye ubwo indege zari mu kirere ziri mu bicu ndetse kandi abasirikare bamanuka mu mitaka vuba vuba cyane kandi ntabyo guhumbya ni mu gihe kandi byemezwa neza yuko emu makumyabiri na gatatu amuye imyitozo nayo itanga irarenze aho bivugwa neza yuko emu makumyabiri na gatatu udashobora gupfa kuyataka uko yonyine aho ushobora kuyataka ugashya mbere kurusha yuko watatse ni mu gihe kandi byemezwa neza yuko iyi m makumyabiri ndetse kandi ifite ubunararibonye aho itabari zisi yose itabari zaabagenzi bayo ko bari kwicwa kandi bitakabaye bitakabaye ko bicwa ndetse kandi ikavuga neza yuko abao mu bwoko bw'abatutsi bakomeje kugenda bicirwa mu burasirazuba bwa kongo ari ndetse kandi ko bari kugenda bicwa na FARDC ndetse n'abandi baturage bo mwako gace ka masisi aho bavuga neza ko abaturage ngo barimo banyirw ubutaka ndetse kandi ngo bakavuga yuko ngo nta muntu ugomba kubasaturira ubutaka ahubwo ko ngo bagomba kurwana paka kugeza igihe bagomba gutanga icyo bashaka cyose ariko ubundi ntambara bikarangira bemezwa neza yuko perezida kisekedi akomeje kugenda ndetse kandi ashaka amaboko hirya no hino ariko bikanavugwa neza yuko ubu ngubu byanga byakunda bidashoboka na gato aho ndetse nta gihugu na kimwe gishobora kumutera umusarado yo kumurwanirira dore ko intambara yabo imeze nk'iyo mu bihugu byo hanze aho ndetse kandi bivugwa neza yuko kisekedi agomba gushyiramo ubwenge akazigwanirira kandi bundi byaba ngombwa urugamba akarurwana agarutsinda ni mu gihe bivugwa neza yuko rero uyu perezida kizekedi yaje kugura iprotini y'abacancuro aho yaguze abacancuro basaga 2000 bine bikaba byemezwa neza yuko aba bose rero bari ku rugamba bari gutoza igisirikare ki bari kugitoza gutwara indege bari kugitoza gukora vuba bari kugitoza kurasa vuba cyane ndetse mu bintu byihuse vuba vuba imbere cyane hagatangaho rero bikavugwa neza yuko basha gukopera m makumyabii nagatatu imyatakire yabo ndetse kandi bikanemezwa neza yuko m makumyabii nagatatu ari super super ndetse ari amasupa bihuse cyane aho ndetse kandi bakomeje kugenda bataka neza cyane kandi bakatakira mu minota mike cyane iminota mike igikorwa waba gishoje kandi mugahura abahindukiye nakubwira yuko ibyo bakora babizi neza cyane kandi ntabyo kwinginga nakubwira yuko rero ibyo byose babyitoje imyaka isaga itanu aho ndetse rero bivugwa neza yuko izo ngabo za faredeses zidashobora kubatera ubwoba mu kwitoza ukwezi kumwe ni mu gihe kandi bivuga neza yuko hose urujya akomeje kuyobora ingabo za makumyabiri na gatatu aho ndetse kandi biri kwemezwa neza yuko urugamba mu urasirazuba bwa kongo rukomeje kugenda ruba rurerure cyane aho ndetse kandi ibintu bikomeje kugenda biba bibi cyane ni mu gihe kandi byemezwa neza yuko mu gace ka masisi ndetse kandi mu gace ka rucuro aho hose rero biravugwa neza yuko urugamba ruba rukomeye cyane aho ndetse kandi amasaso akomeje gucicikana aho ndetse n'amabombe baca hejuru y'amazu ibyo byose bikavugwa neza yuko rero mu gihe kandi badashyizemo ubwenge amabombe bayitana hagatangaye mu makumyabiri na gatatu ikaba yerekeye mu gace ka karogi ka karogi aho ndetse byemezwa neza yuko ni ahantu hari kubera imirwano idasanzwe cyane aho ndetse kandi biravugwa neza yuko aka gace ni agace kandi ngo kameze neza ariko bikavugwa neza yuko kaje kwangirizwa n'iyi imitwe ya wazalendo ndetse na nyatura na cms n'indi mitwe igiye itandukanye agatangaro nakubwire yuko perezida kisake akomeje kugenda areba areba impande n'impande akaba agenda akomeje ashishikariza urubyiruko avuga yuko rugomba kuva mu byo rurimo rukajya kurwanirira igihugu ndetse kandi ko ahenshi igihugu cyabo ngo cyaba kigeze ahaga ni mu gihe kandi byemezwe neza yuko rero kongo ikomeje gutoza abasirikare benshi ndetse ikomeje gutoza n'abashaka kujya mu gisirikare benshi cyane aho ndetse kandi byemezwe neza yuko kongo ifite abasirikare ibihumbi ijana na mirongo itanu na bitanu aho ndetse wakwibaza inyuguti yo mu makumyabiri na gatatu yaba ifite abasirikare bake kandi ubundi yarangiza igahabya igisirikare cya faride seve Byemezwa neza yuko abasirikare ba faridese bazwiho kugira ubwoba bwinshi cyane aho ndetse kandi usanga abenshi bakagombye kuba ndetse bagakoze akazi basanga barabaswe na ruswa ndetse kandi bikanavugwa neza yuko ahubwo usanga n'ubugambanyi bwarabinjiye cyane aho ndetse usanga nta gahunda ndetse ihari yo kuba ndetse usanga nta gahunda yo kuba barwana n'umwanzi ukomeye cyane ahubwo usanga ibyabo bari gushwiragira ndetse kandi bari kujya impaka. bikaba byemezwa neza yuko rero emu makumyabiri na gatatu ari igihangage aho ndetse kandi ikomeje kubahangamura bikavugwa neza yuko rero fdl zari mu gace ka binza emu makumyabiri na gatatu yaje kuzikubitira ahareba inzega ari nabwo ndetse kandi haje gupfamo n'abasivile babo bari bafite ndetse hapfuye hapfuyemo fdl magana abiri bikavugwa neza yuko rero ko zaraguye muri ako gace byemezwa neza yuko aza ari zamaze igihe ndetse kandi zari zaranze kuhava bivugwa n'izi yuko kandi kuba zari zaranze kubava byemezwa n'izi yuko izi fderr zari zifite umujyi waho hafi mu gace ka binza bikanavugwa n'izi yuko rero kuba kandi bara bafite umujyi wawo hafi mu gace ka binza byemezwa n'izi yuko rero aka gace ntiagace kaba mu mujyi wegereye hagati ya butuna ya hagati mpoka wa uganda ndetse no kongo bikavugwa n'izi yuko rero aka gace rero kaba gakomeye cyane ndetse kandi no kwambutsa amabuye gaciro ari ibintu byabo ndetse ntabyo gutinda reka mabwire ko ndi kubategurira andi makuru yandakurikira ni mukanya gato ukaribuze turi kumwe gatanu ku kandi niba wakunze amakuru yacu ni uko wakanda sabusikarayibasi ho gato cyane tukabana gatanu ku kandi